Jeho nzatora ndamusi sijyana ndakwiyame ejo bundi sijyana ndavuga ku izere ejo bundi ndabgani urumuzi yandika arumbira ngo nzatora ndakwiyame ndagusagaranya tugurutse ejo amabati mwumva nkubwire bro umva nkubwire ji ceceka bro nabirusekeje biranga buri muntu wese afite icyo bita ngo freedom cyo gutora washaka to vote niba wijanditse urumva ukajya imbere hari imbere y'abanyarwanda reka abakote nyine bavuga ibyo bashaka ese umuntu DJ Brian nawe nabo bagende kuki kugira ngo bajye muhara ahantu ni umu DJ na yego ni umuhanzi sinjye kutambonye hari aha Yes, reka mbasuze n'ingere mbifurizo ikaze mu bigano byacu tubageza aho umunsi ku munsi babwira ngo nyitwe Muhire Jason nige mukomeje kujya mubana n'imbu bigano bitandukanye aho uyu munsi Mike Mobu twagarukanye umukitwa ngo ni cyandikwa cyacu nshaka kugira ngo tuze gukubita turasa ku ntego cyangwa se gukubita tugaragaza facts zitandukanye cyangwa se fact umutasi wacu aba yamaze kudukusanyiriza kamwe kituguha ikaze Ginda cyari yakavukenye mirambo producer Mike Mob nkuko mubizi urumva ndashaka kugira ngo urumva sinduze kugira ngo ngenge kuri kote nimwe ndashaka kugira tugaragaze ukuri kuno kuri tudaje guca ku Rwanda murabizi ngiye ntago ndi umwe mu bantu ngiye bagura ushaka kugira ngo waje kujya amatiku n'abantu abantu bigize abanyamatiku ntago ndi kwiroreva yego ahanga ngiye gukinira amajwi uraza gusanga ibintu bikomeye cyane ariko impamvu nemeye kuvuga kuri ibi bintu ngiye sinyavuga ku bintu byose bishobose kireke nsanzemo umuryango witwa ngo LG bara abantu bambangame kugera rwego numva ko nasaze nk'abandi bameze nkanje gutyo bavuga yuko ngo barwe za traumatisme ngo dufite za depression urumva ngo warasaze ngo ntago turi serious ibyo ngibyo ndashaka kujya ngiye nguproving ko ari wrong nzakoresha inaji zanjye zose sinzaba nk'abandi bose ndashaka kujya ngukinira amajwi angaha uraza kumenya impamvu iti nkubwira ibi bintu ahanga ngiye gukinira amajwi y'umuntu w'umuinfluencer abo ngo bamwita jihad sebyo aya makuru ndayakesha ikinyamakuru Masha Entertainment ari cyo kinga kimagazeho kubara yuko nyine ni byiza kugira ngo dukore nibyo bita ngo urumva ni space yabaye ni space ndayakesha even na jihad bwe wagerageje gukora ibi bintu ni byiza kugira ngo buriye hari ukuntu uvuga ngo yarimo aravuga ngo yime ngo ugerageza sinjye kwigamba nkabo sindi kuri yorefa man ngiye gukina amajwi angaho wowe nk'umuntu mukuru man uraza gushyiramo muri mind yawe nyine ucancure urebe ibyo ndi kukubwira uraza gusanga ibyo ndi kukubwira ibya nyabyo uyu mungiye kumishangana bita jihad ari kugana n'uwo bita Wilson hari n'undi muntu uri inyuma yabo barimo baraganira bita DJ Brian abangaba bose bakaba bari mu cyo bita ngo yago haters niko benshi babita naba ni yago haters ni kuri ngo yipanze kugira ngo yange yago urumva abenshi uri ku mihanda nese ntago ngiye narushye imihanda kuvuga niyo navuga ugiye kumva amajwi angahe rero oi umwamarira siwe biteze uwamarira ego washe nazivuze nuvuga izina simashaka uwamarira aragira ati ariko bana Wilson nawe rero uzajya utuma asubiramo ibintu navuze kandi nabivuze uwamarira aragira ati ndirimba indirimbo mbere abandi bazikore na kampeni yaratangiye ninkora igitaramo ntanga ifoto urankurikiye nkore mu turere mu ntara kampeni yabereyemo none nibajya no mu karere mvukamo mu burasirazuba iyo mbure no mu kagari no ku rwego rw'umurenge hari babo nafashije ubukoko nakoze iki gituma nashobora gutumirwa nyine ntago uruzuza ibisabwa ndakeka ntago ndi ubusirimu bwa kabiri
avuzemo intara y'Iburasirazuba sibyo yego havugamo uwo bita ngo uwamarira urumva uwamarira hakazamo urumva ntago uruzuza ibisabwa uwo ngo ni umuhanzi wese w'umunyarwanda mbikubwire urumva yego nyine bafite fact nyine afite kubumva ibintu byabo kugeza naho uvuga uhakana utemera ibintu bemera bikaba ikibazo kuri bo ndagaruka ku izina ahangaha ryo bita Sam uyu nguri kwiyamamariza kuba umukuru w'urubyiruko nari umukuru w'urubyiruko harya ngo ni umudepite uzahagarariye urubyiruko amategeko urakoze cyane ndashaka kugira ngo nkumbishe yuko buri munyarwanda wese afite amahirwe kugira ngo amwemere cyangwa amuhakane simbisubira ibyo ngibyo kwako turi muri demokarasi turi muri demokarasi utazaba nk'aho ndavuga ngo it's a democracy ni igice kimwe kigize abasaza nagaraho turi twebwe turi muri demokarasi buri wese yemeye kwemera cyangwa agahakana ndetse nkuzuye ku izina ryangara ry'umunyamakuru wakoze kuri Prime TV urumva ngo ikinyamakuru yanasebeje akavuga ngo ni ikinyamakuru cya printingaga sinzi aho yabivanye ibyo bintu sibyo Prime TV is printing impapuro ntabyo nzi ngenzi ko rezo yari televiziyo igaragara yego no hariho umunyamakuru wakoze bita Edman sindi kumushima Edman niba utakunze ibintu urumva ni kuri iyo side sinshaka kunugora ko ibyo bintu sinkurwaje sinagushimye sinkwitayeho ariko bitewe n'isaga yabaye ni byiza kugira ngo abantu barebe ibintu baze kubimenya buri mwana wese w'umuhanzi ahora yibaza ngo kuki ntajya amenyekana buri mukora business hanga mu Rwanda ashobora kwiyoza ngo kuki itajya imenyekana ese biterwa n'iki kugira ngo abantu tuba turi kumwe bagira ukuntu bakora amatsinda yabo bari kumwe gutsingo kuko abizi hari abantu bagira ngo ukuntu bajya kuganira sinzi n'udusiko ntimuze kwinjira muri politiki ndabihakanye imbere y'abanyarwanda ndabihakanye ndashaka kugira ngo nkwereke ngiye icyo bita ishusho utarigera ubona ugasanga uyu mwana kuri Edman yavuze ngo uwo bita ngo Sam komedi ntago amushyigikiye ntabwo yemera ibyo ashaka kugira ngo ukore yiyamamaza ntabwo imubona ibyo bintu ngo imbwa ngo iki harya ngo iki uraje ngo uvuge ibyo bintu aramubwira ngo ntago amushyigikiye ariko ikintu cyavuyemo aho ngaho ni uko uyu Sam ikintu mutazi ni kimwe nimuza reka ndakuvuga gutya neza ngo iki aya aha nta nimenye nde urumva kacha kubyo ndasinkuru yanjye neza muza kubyumva uyu Sam uri kwiyamamaza ashigikiwe n'abantu benshi cyane n'aba influencer ariko ntago ari aba influencer bose bashoboka cyase bazwi mu buryo butandukanye nyine nk'ubwo mwene usanga muzi ushobora kuba mfite kamera yanjye nateye hari mu rugo nkikora ibiganiro ushobora kuba mfite kamera yanjye nateye hari ku kibuga nkikora ibiganiro ariko ntago rigeza kuvuga ibi bintu hari abandi bashinzwe kuza guhaguruka bakavuga niba ari ni investment niba ari nizo kashe batanze I don't give a fuck si mudushindikiye bita ngo turi na discipline uyu nguyu uri kwivuga ni umukozi ukora ku isibo ndabikubwira ibintu ndabeshya ibintu mana nandi kubeshya mu ntera amabuye oya nibyo byuvuga uyu nguyu wigarukiye ku izina aravuga ngo urumva imbwa ibi ngibi urabizi neza hari abivuze bwa mbere mukoraho arongera avuga ngo injajwa aya ni amagambo bagenda bagarukaho avuga amagambo kugeza n'aho amubwiye ngo njyewe uzara mu kunshyiza muri kesi nk'iyi bizagenda bite ese uri kwibaza uwo muntu ninde akora iki ashinzwe iki ku buryo batakuvuga ku buryo utakorwaho nta muntu ugira icyo nyine wowe nyine you like a Jesus umva hano aya majwi ntago njye nkubwiye unafite fagite nzakurize icyuma kirimo umuriro ubu ngubu bimaze kuba icyo bita iterabwoba aramubwiye ngo uzarama kugeza kucyo bita kumvuga kunyurira kandi uyu nguyu niwe mu bantu ba mbere nakubwiye burira abandi bantu ariko hariho kesi imwe ivuga ngo abantu bose batinya kuvuga ntago wavuga uyu muntu cyangwa se wavuga abandi bantu bari ku timu yabo ushobora kwibaza ngo uyu muntu arimo haraninda ahangaha muri space ni Brianne ni Jihadi sibyo n'uyu nguyu witwa Wilson simuzi uyu nguyu bavugaga bonyine noneho hageze n'abavuga ngo nta n'umuntu wemeye kugira ngo azamuke uwazamuka ngo ajye atanga opinion yiwe baramumanuraga kubera ko afite uburenganzira n'ispesi yiwe yemeye kuvuga n'ibyo ashaka ariko ngo we n'umuvuga arakwikoreza icyuma gishyushye ushobora kwibaza biterwa n'icyo ubundi ibi bintu
biterwa n'iki uyu muntu kuvuga ngo yiyamamarije okay ngo yamaje kuba umudepite akaza gushyigikirwa n'itangazamakuru ku rwego afite iminizi meya yabakora se nshatse nanjye najya mu itimu nkavuga ndi kubirwanya wenda sindimo urumva ariko ndi kwibaza ngo ngende ndi ku itimu iyi oya wise kamani okay buri muntu wese afite uburenganzira ariko niba uzatora abadepite byo byose niba nawe ari umuhanzi cyangwa se afite ibyazwiho komite y'urubyiruko cyangwa se bazatora umuntu yego niba bari kumwamamaza hakaba abantu bari opposite ntago akwiye kujya kubafata umuntu bamukore nka biriya ushobora kwibaza impamvu iri kubitera ibi bintu ndi kuhagara ku kibita ngo uwo bita yago marira niko bamwita ngo niwe muntu wa mbere uriya mu rwanda ahangaha uhita usanga mu ijambo rivuga ngo urumva ngenge muntu wakoze indirimbo y'amatora bwa mbere ese iki ntabwo wakibaza bitwirana ndetse ntabwo bamushyize hariya bakavuga ati aba bantu mubarebe bugeze umwana barapafunga namwe ariko buriyani uramubonye si umudije se ni umudije ni umudije nyine ugasangaho arimo aravuga ati akarere mvukamo muri nyaruguru hariya ni nyaruguru he nyagatare iwabo w'amatasha niho hantu bari kuvuga ngo uyu muntu niho aturuka iwabo nihava kandi uyu muntu mwese muramuzi neza niyago kugeza n'aho yavuze ngo ntumuvuge izina ariko agiye kumwurira ibi nibyo yagahora avuga mu magambo ugasanga mani nibyo nanone avuga n'ejo bundi nkavuga ni umuntu araboroga hakabona n'umuntu w'umutabara mani muri murabira ahangaha kubera ko mwega muri bifara nyine biri aho ngaho muri abantu bari aho ngaho nyine tu muri regular people ntabwo ushaka kumenya ibintu byabaye gusa ntapfa umuntu uraza utakara wigendere ese umaze iki ubwo ngubwo niwe wicaye gutyo aho ngaho njye sinzi guca ku ruhande bro ntago njyewe ndi iwanyu nimushaka mujye muzibura harya ngo uzura n'abantu jya ngo ujye no mu miryango yabo ngo n'ubuvivure ngo n'imiryango ngo n'abagitifu bagende basure uzabasure nabo ni abantu ntabwo ari abantu babi ni abantu bava amaraso mani gukangisha umuntu ngo bitewe n'uko ngo gusa what does mean what man sinumva ukuntu ibyo bisobanutse kubera yuko ikintu uri kubwira ahangaha bamwe mu bantu bagiye bagaragaza nk'aho bagize ubushake kugira ngo bakore ibikorwa bigiye sapotinga hari ababujijwe amahirwe mutazi n'impamvu byabaye sindi kwijandika muri politiki bafite impamvu yabo babikoze wenda bazagaruka bayikubwire gusa ariko ikibazo cyo ni kimwe ni uko ijambo yasoje yavuze ngo ntago wujuje ibisabwa njye wambwiye gutyo akambwira gutyo ko indirimbo yatongera guca itakongera guca kuri radiyo ntazongera no gukina ikintu ngo gikorwa ahangaha yarambwiye ngo ntago nzongere nyine ari ku nkasa ntago nujuje ibisabwa uyu nawe baramubwiye ngo ntago yujuje ibisabwa ngo nazwi no mu mudugudu ngo w'iwabo ngo ni mu mudugudu utamuzi ngo ni gute akarere ko kamu ngo kamu kaba kamuzi rero ubuhanga n'ubushobozi dufite aha ngaha ku mbuga nkoranyambaga tukumva yuko wafata umuntu ukamwicarira ndabivuga ibingibi kugira ngo yemeze nk'uri gutabariza umuntu sibyo yago ntabwo ari umuntu mwiza navuga ngo ujye kuvuga ngo ni umuntu mwiza byatari ariko nimujye mubona bari kuvuga ibintu mujye mumenya yuko nabyo ntibareba ntibakajye bajya ibitekerezo mubone nk'aho muri like stupid peoples umuntu agufata guhindura ibitekerezo hari ubwitange bwagaragaye hari umuntu wafashe indirimbo bita inyogo ye irani wenda simba inyogo ntabwo ari umuhanzi wenda ni na comedian wenda ako yago ni brand nini ahangaha mu rwanda murayizi sibyo nubwo yamaze kugenda ko banayigurishije n'igihe byose akazi muri sitiki sinshaka kujya muri sitori ariko ubimenye neza afite agahinda arimo araburana arimo araboroga avuze induru ahangaha barimo umva wisakuza amande barimo baramwicarira urumva bari kumwicara kumbwira ati we nta bushobozi ufite ntuzwi no mu karere nta n'ubwo uzwi mu karere ni gute waririmba mu karere none byarangiye uyu nguyu bita Edman urumva utuye mu gihugu cya canada urumva wavuze ahakana bitewe n'uko igitekerezo cy'uwo mutima wavuga ati ntago abishaka ese uramuburanye bamwicariye aramubwira ngo njyewe ubwanjye ariko Edman yavugaga kuri Sam avuga ati uyu muntu ntago ari kuri kalibure yo kuba yagira ute ahubwo igihe kintu wabwira cyo ni kimwe yajya kuyobora uyu njye ushaka kugira uce unayobye abantu reka nkubwire uyu nguyu samu bavugaga barimo bararengera undi akaza ameze nk'aho arimo arabihakana ntongere kuza utekereza ikintu kimwe banza wibaze impamvu aba bantu aribo bajemo bonyine si ubwa mbere wabonye ase samu mu badepite numvishe mirongo ingahe oya wenyine ugomba kugaruka nyine niwe muntu wenyine ubibaze mu bantu mirongo itatu ariko njye nabonye ko reka tuze kubarasiga inkuru nabonye ko
Edman we yibasiye Sam kandi kubitaho kuko Sam barukuntu muri show ntago yamwibasiye ya kandi rwose umwana mubi n'umwe kura ntago arukwibasira no gutanga opinion ngo ngo ubukomedie bwawe wari kintu ngo bwaje kutumarira ngo ugiye mu nteko ishinga amategeko ese reka nkubaze muhe ese koko ubukomedie nibwo bukora mu nteko ishinga amategeko nyine reka nkubaze ka cyangwa se akura reka nyine nkubaze nange ngiye sinjikiye yuko ibyo umuntu avuze sindi kuri koteye nawe sindi kuri koteye cyo nashaka no kugira nereka abantu ibintu mwe mwa mutarabona mutaranareba mudafungura amazo mureke urwe oya ceceka wishaka kunja mu jambo data mana utavugira amagambo ntavuze uyu muntu bita Samu sinzi niba agiye gukina comedy mara muri mu ntego sinzi niba zanatorwa mu bantu 3 umwe bose bya majariya mwe mu banze mwibaze impamvu ari umuntu we mara konto cyane ugasanga n'aba influencer no bashyize imbere cyane ugasanga no nabantu baba influencer amushyize imbere n'abantu nakubwiye yuko bafite udutsiko twabo bagendamo Hivi na gutungura nanatoro. Yes niba mukunda uri umuntu usigira. Nge ndakubwiye mane. Like sibyo kuko mfite opinion yo kuvuga ati ngewe ukuru mbyumva mane. Niko nk'uyu nguye de mane yarafite opinion yo kwivuga. Neso akase akase kuki batavuze wa mugore waturutse muri hano mu majyaruguru. Kandi wese umuntu usi. Umwari. Bitekerezaho nawe ubwawe. Bitekerezaho nawe ubwawe. Kubera usanga muri showbiz ndatazwi. Oh yeah, ntagazwi. None so umuntu waje z'umwana, ese nkuru ko yimenye. Inkuru singuru nuko nyene yakeneye kwandika izina kugira ako kanya yaramaze kuryandika ni waramonye arajetse mwana ako kanya yaramaze kuryandika bikuri gutekereza ngushyoshye discussion uyu nguri muravuga ngaha urumva none so hari ibibazo gakanya ngo buriyamu hagati ya Edimo na Samu na Jihadi ninde muntu usa ngaho yabogamye ariko njye wabona ko yabogamye reka gusobanura aka kantu niyo demokarasi yatutse umuntu kandi ntabwo yamututse yamusebeje ariko irani isabanye se buriya cyane ukumusebya ese ni umucamanza sindi umucamanza gusa ariko opinion yanjye namubajije ngo urumva ese ugiye kuzajya gukina uze gukina comedy mariya kuko bamuzakira comedy yego yarafite uburenganzira kuko byemerewe yo kuvuga ibyo bintu akagabaza ariko se koko wasomye kandidatire ye wumvamo uko azajya gukina comedy mu ruza muneka ishinga nuko aricyo kina muziho amana byo rake nese kankubaza ako mana nubwo ashaka kugikoresha amakosa nge nijandika mu rya politique si cyaka kuza ibyo bintu reka nkubwire tubot nge sindi kwigiye byo kuvuga ngo Samu wenda atazana nyinjundika nge maniga urumva akavukira ndi mbo nyamirambo ataza ibyo bintu niba uri kugiye ngibyo umenye neza ko Samu congratulations niba wiyamamaje niba nge ntanabishyiki ngomba kuza nkabivuga mana it's up to me nabafana banje manje cyo kwakwangisha bitewe nuko ari abanje nagara abawe ntago batsindiye mana warabakoreye se nese nageze kuza kuba gukora kuvugira nkumva ariko nawe uzatora nk'umunyarwanda kandi ufite uzatora ngiye unzatora ndamusi sigende ndakwemeje ubundi sigende ndavuga kwizere ejo bundi ndabwani urunuza ndika rumbwira ngo nzatora ndakwiyamye nagusagara ngati kugurutse ejo amabati mwumva kubwire bro umva kubwire ji ceceka bro nabirusekeje biranga buri muntu wese afite icyo bita ngo freedom cyo gutora washaka to vote niba wijanditse urumva ukaje imbere hari imbere y'abanyarwanda reka bakote nyine bavuga ibyo bashaka bakuvuga uko babyumva niba wabona ujabye babivuge niba utajabye bagushime nje ndi kuvuga ibyo nk'umuntu unyumva wese ibi narabyumva nawe ariko ushobora kwibaza impamvu haje mu izina ry'umuntu bita ngo Davis D uyu nguyu ukora kuri Prime TV wakora kuri Prime TV urumva uyu nguyu bita ngo Edman yavuze yakoze ikiganiro n'aravuga ari gukora agikora kuri Davis. Davis kandi ngo ndikubwira utari kumva akantu kiwe nawe uyu ngwe nakubwira kuri na motion mu gitaramo bagiye Dubai. Nako bagiye ngo bagiye hariya mu Bubiligi. Urumva? Ari kumwe na Davis Diman. Motion. Uyu nguyu uwi posting inyo yishyize hanze. Si ibintu ngarukaho. Wemera yuko none afite na gene za kuva ngo iki ni iki. Urumva? Igikobwa n'ikibyeyi muri we birimo ntari. Ibyo ni ibintu bisanzwe kuko twarabyakiri ariko none ikintu kibaze ni kimwe kubera iki barimo baragaruka kwa bantu usanzemo Davis sibyo usanzemo Brian bafite abantu bahuriye usanzemo Jihadi ninde yavuzwe mu icyari Davis ikintu cyavuzwe Maria nuko uyu nguyu umukozi bita ngo Edman yamukoze inkuru ariko kera ubwakiri oya ari hariye ngarimo aramuvuga nabi avuga Davis nabi birababaza cyane bijya no kubita Jihadi bijya no kuyunga bita William kuko ne muntu bazamwe wenda afite ibyo baziranye bita no kubagendana sinjane kuri kimwe se bagarutse kuri yago bibasira tu kwako mu magambo batashatse kuva cyangwa se mu bintu batashatse kugaragaza izina bavuze ngo ko tutavuga umuntu ariko bakavuga karere n'ibiki nkuru yange neza ndashaka kujya ngiye ndeke kuvuga ngo ndi ku Rwanda rwa yago cyangwa se ndi ku Rwanda kuko bose ndi kuri kuko yago ngiye yaramboroge sindi ku yo revo yabo
nge ndashaka kugira ngo ngaragaze icyo bita amatima hangaha kandi zo timu abantu bazirimo bakabakubwira ngo twe twakwijunitse ntago byakunda ntago uri kuri candidature kuko byabaye kuri Bitkira na Nessa birongeye bibaye kuri Yago Pondate wakoze indirimbo mbere na mbere ejo bundi wabonye ko ntuze bari bamuhagurukiye narabivuze umuntu wanjye arambwira ngo nindamo kangize ikintu mvuga baranturumbura uyu nguyu ejo bundi nopo jana gore maramuzibura uyu nguyu wagiye kuvuga ngo Bruce ngo nuze ngo The Ben urumva ngo yanze kujya ngo muri campaign kwamamaza ntago bari baramuzibura nopo jana ntago yagurutse akamuzibura ese The Ben yagaragaye none se uwareka nkubaza uwavuze ibyo ngibyo wavuze ngo The Ben ngo yanze kwijandika namuvuze biki sinchakubi ntunamuvuge namuvuze biki muza kora kukigana hanga muraza kumusanga mu muntu bugo basubira inyuma nyine ubwo ni ngoma mashya muhi ngiye naje gusanga mani icyo bita gupresiza ku bintu bigenda bigonga abantu wenda mureke kunyitwara umwikomo ngiye byo ni kuvuga ngaha nindamo kana nagiye muzame ikinjyanye mumenye naho ngiye kora ko ibyo mvuga ngiyewe akenshi mbona ngiye harabigera nkabona mwese mwacecetse mwabaye nk'umudashaka kubira kandi bikugaragara muzaza muvuge umuntu mwiza muvuge ko ari Bruce Melody muze muvuge umuntu mwiza muvuge yuko ari shuti yanyu mugendana ese wowe uri ishyashya man uri clean ntago uri clean manega uri ikinyange muhingiye ariko mbwire icyo ndi kubwira cyo ni kimwe uyu Davis D muri kuvuga ahangaha impamvu ushobora gusanga n'ibyo byamugarutseho nuko ari kumwe na Motion uyu Jihad nawe uri kuvuga gutyo nuko ari kumwe n'uwo bita nuko amwe na Brian kandi nabagiye impamvu urumva Yago barimo baramugurukaho mukavuga ngo za depresi ibinyamakuru muravuga byose abaye minyawe bakoze kuri 3D TV ubwo urasangamo na boss wabo mu kizuru ngewe ugende kukubwira hanga mujye mureba ibintu facts zigenda zigaragara iyo avuga ngo abantu baramwota akabura n'umuntu umufasha nibabe marasobanura bro ngewe muhi biragoye cyane kugira ngo ngewe uzambone nk'umuntu mani w'ikigoryi bro kavukire ntago ndimbwa ngefite studio yanjye nkoramo mani sinzumbwe ari kujya kujanga uvuga amagambo anga ariko iyo mbibonye nkabona ko ari kwicara umuntu amuhagurukiye ngiye ngoma kuza nkavuga ukuri mfite facts zigaragara aya ntagara amajwi umuntu arimo arivugira uzarama kumvuze bizagira ikibazo uzumva mu magambo arimo agenda bigamba hari bagenda kuvuga ku mpande bagakuma ese rero bavuze bakwishima harya bavuze ngo umuntu uzakuvuga urumva ngo batere udusonga bwa ngo muze ngo mubomorane what ngicyuma iyi ni sako isi ni sako ntago uri clean niyo mpamvu urasanga amahanzi benshi nakubwiye mu mwandika ngaha bose bijanditse mu bibintu kubera yuko yaga indirimbo yakoze atari urwanga afite n'urukundo yari afite perezida w'igihugu icyo kintu ndakivuga sinongera kugisubiraho iriya ndirimbo yakoze kubera ko yari afite perezida w'igihugu urukundo yumva mushyigikiye iterambere amugejeje ashaka kugera abandi ariheza n'abandi bantu kuba ataririmba yo ndumva ntacyo binatwaye igihe ariko yavuze yuko ngo azaririmba ye ngo iwabo ese niba bitarabayeho abakora organization cyangwa se abakora none se kandi ibintu bagendaho ni ibiki nese njye gafite ikibazo cyiye ni gituma bavuga ngo ntago njuje bisabwa ni iki ya ariko ushaka gusanga rero nari napo ya okay ngombwa rutonde rw'abantu bari hari aha umuntu wo muri DJ hari ahantu bavuzemo DJ Brian yari ari imbere hari ari yari ari yo sibyo DJ Brian yari ari yo rwose sibyo eh abahanzi abantu bavuga ngo yasupportinze abantu yasupportinze uyu Brian arimo mwere kuko umwe mu mudashaka kujya mumenya ibintu kandi bavuga ibintu babivuga mukumva mana mujye menya yuko umuntu nasa kuza afite icyo cyabiteye ugomba kwibaza ngo urumva ni mujye muri komisiyo y'abantu bapanze ibintu ese muri DJ Brian nawe nabo bagende kuki kugira ngo bajye mu hari ahantu ni umu DJ na yago ni umuhanzi sinjye gutambonya hari ahantu wese wakoze iyo ndirimbo